twongeye kubasuhuza inshuti bakunzi ba Imurenge TV ndetse na imurenge.com. Uyu munsi rero nkuko musanzwe mumenyereye twagarutse mu biganiro byacu aho tugiye kureba ibintu bimwe na bimwe bigamije iterambere, bimwe mu nyishu z'akarere kacu k'Imurenge ndetse n'akarere k'imisozi miremire. Turi kumwe n'umutumirwa muri studio zacu aho twabatumiriye Grace Faraja Kunda abantu, umwe mu bagore b'abanyamurengekazi bafashe ya mbere mu gushikira uburezi bw'umwana w'umukobwa iwacu ruguru. Akaba aherutse kwishurira abana 100 b'abakobwa batishoboye bo mu Minembwe ndetse n'abajajwe n'intambara zabereye mu gupema ya Bijombo. Njewe ni Freddy Salus kubanga bwizuma, turi kumwe na mugenzi wanje Deni Kabamba. Ikaze mu kiganiro cacu. Faraja, tubaye ikaze cyane mu studio zacu. Murakoze cyane. Mwaka mwiza. Yego. Yego, wakoze cyane kutwitaba kandi turagushimira wowe n'umuryango wawe ku bwitange mwagize kugira ngo mwigore muze mwitabe imurenge.com kugira ngo tuganire. Ya Faraja, dorutse kukubona mu itangazamakuru ndetse ryacu cyane, duhamya neza ko itangazamakuru ryacu ryasomwe cyane n'abantu benshi igihe twandikaga inkuru yawe ivuga ko wishuriye abana 100 b'abakobwa. Ese iki kintu niki cyaguteye kubikora? Mwarakoze cyane kuza umunsi no kudufasha gutangaza ayo makuru. Turabashimiye imurenge.com kuri icyo gikorwa n'abagenzi bawe bose. Nukuri icyanteye gukora icyo gikorwa nuko nanjye hari uwakinkoreye mu gihe nari ndi mu bibazo by'amashuri ntishoboye n'ababyeyi banje batishoboye. Ndavuga ati Imana yaranzanye muri iki gihugu, nanjye reka mbe umugisha ku bandi kuko nanjye Imana yangiriye neza, inohereza abantu ntarinzi bava muri iki gihugu bandira amashuri. Nanjye niyo mpamvu nshaka kubera umugisha abana biwacu Imurenge. Murakoze cyane Faraja. Umuntu yakwibaza ati ese ubushobozi bwawe bungana gute? Ese ubushobozi buvana he kugira ngo wishure abana b'abakobwa 100 bose? Ngira ngo kino kintu abadukurikirana bose bamenyere ko uwagikoze usanga yishura abantu bakeya, ariko abana 100 ni benshi. Ese ubwo bushobozi buturuka he none? Mu kuvugisha ukuri, nk'uko nakuriye mu muryango w'abakristo, twabayeho mu kwizera, na niyo mpamvu nanjye narangije amashuri yanjye mu kwizera. Ni ukuvuga ati n'iki gikorwa nagitangiye mu kwizera kandi ndabizi neza ko Imana iri kumwe natwe. Nagitangije mvugana n'inshuti, abavandimwe, ababyeyi, umugabo wanjye, abavandimwe bose n'inshuti dukorana. Ikintu kiri ku mutima wanjye baracakira, nibo babaye ba mbere mu kumfasha guhaguruka no kugikora. Faraja, urakoze cyane. Ati wenda nawe wabayeho mu kwizera. Ese muzukuri kubigaragara nkuko ikinyamakuru cacu cyanditse, bigaragara ko wishuye abana b'abakobwa 100 amashuri yabo uyu mwaka. Ese iryo jambo umukobwa risobanuye kuri wowe, kubera ko n'abakobwa gusa baje mu nukuri iki wahisemo abakobwa gusa? Ntabwo uri mbere mbaje n'umubyeyi wanje papa yarakimbajije nawe. Ni ukuvuga ati mbere uko ngitangira nibanza ku mukobwa naragitekerejeho cyane. Impamvu amashuri ni meza. Igihe natangiye n'iki gikorwa, amashuri yo hejuru yisumbuye cyangwa se PhD, yafashije gushaka kumenya cyane ibintu by'iwacu, yafashije gushaka kumenya cyane mbese ni ibihe bibazo iwacu bafite. So bimwe mu bibazo dufite iriya ruguru iwacu nuko naje gusanga abakobwa basizwe inyuma mu bintu byinshi. Ariyo mpamvu natoye abana b'abakobwa. Mu kuvugisha ukuri, education y'abana b'abakobwa iwacu iri inyuma cyane. Iri nyuma n'ibisoko ko ku makuru tugenda tubona n'ijanisha urebye hagati y'umuhungu n'umukobwa iwacu, usanga koko abakobwa bagenda bagira imico imwe n'imwe ibabangamira. Mu by'ukuri kiki ntabwo wagitindaho, ariko Faraja, wenda turaza kugaruka cyane ku gikorwa nyirizina mwatangije hariya mu misozi miremire. Ese ni ikihe cyizere ufite ko
aba bakobwa uzakomeza kubafasha? Icyizere kirahari, hamwe namwe abanyamakuru bacu mugezaho amakuru, abo mufatikanije nabo, ababyeyi bacu, abarumuna bacu, abo dukorana, n'abandi navuga aba donors, twita private donors, bahari batangiye kera gufasha, nibo bazafatika, barimo barafata uyu murimo bawukomeza imbere. Urakoze cyane Faraja. Umuntu yakwibaza ati se mu by'ukuri aba bakobwa mufasha ni gute mumenya ubuzima bwabo bwa buri munsi? Hari ubundi buryo mukoresha kugira ngo bakurikirane munamenye niba koko iyi nkunga mubahereza ibero cyane cyane ko uri kure yabo? Ikibazo cyiza cyane nk'uko ntakuriye iri iwacu, nahageze nkiri muto cyane, ndibaza mfite imyaka 2 cyangwa 3, nicyo gihe nahageze. Ariko dufite bene wacu bariyo, ariko dufite abantu turimo turakorana nabo bashinzwe ibyo bikorwa byose turimo, kandi natwe turavugana nabo. N'abo bana b'abakobwa barohereza nabo navuga amavideyo mu magambo yabo, bakiriye inkunga yacu, babonye inkunga yacu uko yari ingana kose, nabo bakabivuga. Urakoze cyane Faraja. Reka tugaruke imuhira gatoya turebe umuco wacu wagiye ugora cyane umwana w'umukobwa. Ese mu by'ukuri kugeza ubu ngubu ugereranije n'uburezi bw'igihe cya mbere, ukareba n'ubu nyine urabona hari intambwe yagiye iterwa mu kwita cyane ku muco wo kurera umwana w'umukobwa kimwe cyo n'umwana w'umuhungu? Hari ahantu mubona bizaba bigeze, cyangwa se bizaba ari wenda byarebye bavuga ati umwana w'umukobwa asubiye inyuma cyane, reka ariwe dufasha cyane? Hari ikintu mubona cyiyongera? Kubera impamvu y'uko hahabaye cyane, ariko ndumva y'uko sinibaza ko ari ikintu cyiyongereye cyane. Ndibaza y'uko muri ibi bikorwa turimo turakora bizahindura ibintu byinshi, kandi nuko iyo wamenye ko ibibazo solution yacu iraboneka. Hamwe n'ibyo, mu kwizera mfite n'Imana yacu, byinshi bizahinduka, hamwe no gukomeza kubivuga no kubiganira no gusaba inama, cyane y'ababyeyi bacu bariyo, bakaduhereza, tukabavugisha, tukumva nabo ibyo barimo. Wakoze Faraja. Mu by'ukuri ugiye kureba, usanga abana b'abakobwa b'abanyamurenge kazi nabo ubwabo hari icyizere batifitiye, ariko biturutse nanone kuri wa muco wo kubasubiza inyuma no kutubafata kimwe. Ese ni izihe nama wobwira ababyeyi n'abana b'abakobwa ubwabo kuba bo kugira icyizere bagakomeza umurongo kimwe n'abasaza babo? Yego, cyane navuga ku ababyeyi bacu bahawe umugisha wo kutubyara no kuturera. Ikintu kinini navuga ku babyeyi ni uko icyo nabonye ku babyeyi banje cyane, batangiye kutwigisha umuco wacu w'ikinyamurenge, abe no kutwigisha kuvuga ikinyamurenge nuko tutakuriye iriya. Ikindi, kuvugana n'abana ni ikintu cy'akamaro cyane, cyatumye njyewe nkomeza gukunda ubwoko bwanjye. Buriyo iyo hatariho kuvugana hagati y'umubyeyi n'abana, ibintu byinshi biratakara, birabura. Na niyo mpamvu abana benshi batakara, na niyo mpamvu usanga hariho nimba ari abana b'abahungu bakunze kuvugana cyane n'abapapa babo, ugasanga abana b'abakobwa basizwe inyuma, cyangwa se abamama ntabwo bafite iyo courage yo kuganiriza n'abana n'abakobwa, tuvuge gutyo. Ibyo ni ibintu bimwe na bimwe ndimo ndavuga bibaho, nta mwanya cyane tubona wo kuganira cyane n'abana bacu. So tuwufite bizafasha cyane guhindura ibintu byinshi. Twibutse ko turi kumwe na Dr. Faraja
nkunda abantu Grace mu by'ukuri umwe mu babyeyi bagize umutwaro wo kwishurira abana 100 b'abakobwa mu karere k'imisozi miremire ka Minembwe, ndetse abana bamwe bateshejwe mu zabo bavuye muri groupe ya Bijombo bahungira mu Minembwe. Rero muri studio ndi kumwe na mugenzi wanje uri kubanga bw'ibyuma, njyewe Freddy Salus, nkomeje kubaha ikaze kuri Imurenge TV ndetse na imurenge.com. ushaka rero kubona ibiganiro zacu byinshi urakora subscribe kugira ngo uzoze ubasha kubona update yacu. Faraja, reka tugaruke mu rugendo rw'amahanga, tugenda mu safari ndende wanyuzemo yo kuba waragiye mu mahanga. Hariho abana b'abakobwa uyu munsi aho twakora ikiganiro mwari mu nama, hariho abakobwa bari mu nama igera nko ku minsi 2 wari wateranyije. Ese ni izihe intego z'iyi nama y'abakobwa bari mu mahanga? Murakoze cyane kandi ni cyo kibazo nari nkerindiriye nuko kiri mu mutima wanjye. Nukuri guhura kwacu kw'abana b'abakobwa uno munsi hano muri state ya North Carolina ni bimwe mu bikorwa uyu mushinga wacu uzakomeza gukora, guhuza ikibazo dufite ruguru na hano kiracyahari kimwe na kimwe cyo kudahura no guterana inkunga nk'abana b'abanyamurenge b'abakobwa, gushigikirana. Icyo ntabwo tugifite cyane. So impamvu nyamukuru yatumye duhura ni kugira ngo dutangire gushigikirana mu bitekerezo, dutangire gushigikirana mu bikorwa bimwe na bimwe dushobora kuba tubizi, dutangire guhezana imbaraga yo gukomeza n'amashuri yacu, tumenye ese ni akahe kamaro amashuri adufitiye twebwe hano, ese ni gute natwe tugitangira kwiga twakomeza no gutekereza iwacu, no kuganira n'ibindi biganiro by'indani, utubazo tugenda duhura natwo mu mafamiye cyangwa se mu mashuri, cyangwa se kutamenya tuvuge identite yawe. Buri muntu akavuga ikintu cyose kiri ku mutima kugira ngo dufashe abana bose bari hano, dushigikirane kandi dufatanye amaboko kugira ngo iriya silence imaze imyaka n'imyaka ihari y'abana b'abakobwa kutamenya icyo bagomba gukora kirangira. Urakoze cyane. Urebye abakobwa nagiye mbona mu nama yanyu y'uno munsi, nabonaga ari abakobwa navuga ko ari inkumi baciye ubwenge. Ese mu by'ukuri ni ikihe cyizere wabonamo? nagize nukuri ibyiringiro byinshi igihe nababonye n'ibiganiro byiza twagiranye. Nukuri ni ubwa mbere kuva ngera muri iki gihugu guhura n'abana b'abakobwa bangana gutya, kubumva bavuga ikintu kiri ku mutima wabo, kumva ibitekerezo bafite, kumva hope cyangwa se espoir bafite yuko ubu nyine bashobora kuvuga ikintu kiri mu mutima wabo no gushaka solution yacu. Nukuri cyankoze ku mutima kandi ntabwo kizarangira hano, kizakomeza. Actually nabo bantu baravuga ntitukabirangirize hano, tuzabigeza no ku bandi, kandi byanteye ibyiringiro byinshi. Faraja, wenda tunagana no ku musozo w'ikiganiro cyacu, hariho umuco w'abakobwa nakunze bigarukaho wenda mbere, kubera ko burya abanyamakuru bareba ibintu byinshi. Hariho umuco uri mu bantu bose bari isafari y'amahanga, bagenza amahanga, yo kudatekereza imuhira, kudasubiza amaso iyo bavuye ngo bagire icyo bakorera. Ni ikihe cyizere mufite ko bano bana b'abakobwa muri uwo mutozo umuco wo gufasha abandi? Ni ikihe cyizere mufite ko bagiye kwerekeza amaso yabo iwabo bagafasha abo basize? Icyambere ni uko mu biganiro twagiranye, bamwe muri abo twari kumwe deja bari batangiye kuvuga ati ngewe uno munsi kuri iyi tariki ndiyemeje gukora ikintu. Ni benshi babivuze, iyo byanteye imbaraga naje kumva babyivugiye bonyine. Kandi impamvu ni uko twahuye twongerana imbaraga, turaganira, bagira nabo uwo mwete wo kuba
free Kubohoka. kubohoka baravuga ikiri ku mutima wabo. Icyo ni icyizere kinini, kandi mu magambo yabo bonyine bavuze kuva iri tariki ndiyemeje kuzakurikira. Urakoze cyane Faraja. Ibibazo za nyuma wenda biraza kugaruka kuri wowe ubwawe. Biragaragara ko witaye ku mwana w'umukobwa cyane, uri mu isafari y'amahanga cyangwa se uri iwabo ruguru. Ese mu by'ukuri niki mutekereza no gushyigikira basaza babo, cyangwa se no kuba mwagira wenda gufasha basaza babo kugira ngo umuhungu n'umukobwa nabo babone ubufasha bwanyu, ko ibyo byose barabakeneye nabo? Icyo ni ikibazo cyiza. Nishimiye yuko mu mugoroba mbese ibi dukoze uno munsi bizatuma abana b'abahungu bari hano muri iki gihugu cyacu nabo batekereza kuzakora ikintu nk'iki, kuko n'abana b'abahungu kabisa kuko bakeneye gufashwa. Nk'uko nabivuze, iwacu muri Afurika kandi mu bihugu byose nta mwana wagenda ku ishuri adafite uburyo bwo kwiga, adafite amafaranga. None rero navuga ko nshaka gukangurira abahungu mwese muri hano muri ibi bihugu, mutekereze iwacu. Haba abana benshi b'imfubyi b'abahungu nabo bakeneye gufashwa. Urumva twebwe niba twatengeye yo gufasha abakobwa, ndumva abahungu mwafata urugendo namwe mukabafasha. Urakoze cyane. Akabazo k'amatsiko wenda Faraja umuntu yakwibaza, wavuze ko uheruka iwanyu ruguru y'uvuka hashize imyaka myinshi ndetse wanahavuye utaramenya ubwenge. Ese hari ubwo waba ufite gahunda yo kuba wasubira ruguru ukaja kuhasura kugira ngo unarebe n'abari abana 100 baba bakeneye kubona uri umubyeyi wabaye umubyeyi w'abana 100 kandi ukiri mutoya? Ese hari ubwo ufite gahunda yo kugenda wenda? Nakabazo umuntu yakwibaza. Rwose kabisa. Ndimo ndasenga Imana uno mwaka Imana izamfashije nzahagera. Ukuri bindi mu mutima ko ndabisengera, ndashaka ndimo ndasenga Imana uno mwaka nzahagere, nzababone. Buriya narimo mbwira abana b'abakobwa twari kumwe nabo uno munsi, ibyishimo nzagira mu kubabona sinzi ukuntu bizaba bimeze. Kubabona amaso ku yandi ni ikintu kinini ntegereje Imana ifashe nzahagere mbabone umwana. Urakoze cyane Faraja. Dusoza ikiganiro cyacu twari turimo, umuntu yakwibaza ese hari inama ufite wabwira buri muntu wese n'ukeneye kubafasha yabafasha gute gushyigikira African Hope Girls Foundation mu bikorwa byanyu, ushaka gufasha bari abana kugira icyo bakorera no kubashyigikira? Hari inama watanga ku bantu bari ruguru n'abari mu mahanga cyane cyane batekereza ko bategereje ibintu byinshi cyangwa binini ngo bagire ubushobozi burenze kugira ngo bazabone gufasha abantu? Yego, murakoze cyane. Navuga yuko umufasha wa umuntu, intambwe ya mbere yo gufasha aba bana niyo ndavuga ngewe naratangiye. Dukeneye amandi maboko izakomeza, ariko cyane cyane mu masengesho yanyu turayakeneye. Ikindi nuko African Girls Hope Foundation ni yacu twese. Ikindi nkaba mbasaba, ndabizi neza yuko iwacu biragora cyane cyane, reka mbivuge nuko ari ikibazo dufite, biratugora gutanga, ariko hari umugisha mu gutanga kurusha mu kwakira. None rero ndashaka kubakangurira mwese uzayoborwa n'Imana muri iki gikorwa, uzagende kuri website yacu africangirlshopefoundation.com. uzabona abana bose dufite. Ushobora gutora umwe mu bana cyangwa se umuryango wawe ugatora umwana umwe ukamwigisha, niko n'abandi bose barimo barabikora. Ariko icyambere kinini dukeneye n'amasengesho no gusengera cyane cyane aba bana dufite. Imana izabafashe bakure babone ubufasha buzakomeza imyaka yose.
nguko rero nshuti bakunzi ba imurenge.com ndetse na imurenge TV mwadukurikiranaga, tukaba dusoreje ikiganiro cyacu hano, tukaba twaganiraga na Grace Faraja Nkundabantu, umwe mu bagore bafashe iya mbere mu gushikira iterambere ry'umukobwa mu karere k'iwacu. Tubamenyeshe ko Nkundabantu afite gahunda yo gufasha abana b'abakobwa bajahajwe hariya no kuba barabuze ababyeyi kugura mu misozi, ariko kandi akaba afite umubare munini w'abana bagera ku 100. Nyamuneka umuntu wese waba afite igikorwa cyo kugira icyo yakora yamushigikira abinyujije mu mushinga wiwe, cyangwa se nanone ukaba wagira ikintu gito ukora kuri bariya bana. Mu by'ukuri biragoye ko abantu benshi bavuga ko bazagira icyo bakora baramaze kugira ubushobozi burenze. Hasabwa gusa akantu gatoya ako ufite kugira ngo utangire urugendo rwo gufasha abantu cyane cyane abantu mu mahanga. Murakangurirwa gufasha bariya bana bazajwe n'ibibazo by'intambara. Njyewe na Freddy Salus ndaba mbashimiye cyane. Murakoze cyane Faraja. Murakoze cyane. Imana ikomeze gahunda zanyu murimo kandi zabe nziza cyane kurushaho. Murakoze cyane. imurenge.com